ahubwo wenda umuntu akavuga ngo bipfira he kuki ubwo bwinshi bwacu butagaragara bipfira hehe uyu munsi rero nicyo nshaka kugira ngo tuzirikaneho cyane kandi kubibwira abajene ni byiza cyane kugira ngo twumve umukoro hari igihe tubona abantu bibereye mu bibazo ukagira ngo niko hari si yaremwe Yesu ntabwo yaje muri isi kugira ngo tugume kwibera muri ibyo bibazo ahubwo yaje muri isi kugira ngo twereke uko twava muri ibyo bibazo ariko tukisha muri icyo kintu cyo kuvuga ngo roho nziza umubiri tugasahari naho tuwibagiwe ku ruhande rumwe cyangwa se abantu bandi bakibanda ku mubiri roho nziza bakayibagirwa kandi ubundi ibyo bintu ko ari bibiri byakagombye kujyanirana aha rero ndagira ngo twumve neza dufata umwanzuro ubundi umukristo wese wakira ukundo ugize roho nziza ugize roho nzima yagombye guhita sobanukirwa ngo none niki ngiye kwigisha niki tugiye gukora kugira ngo none aho dutuye hagaragare ubuzima bwiza Kristo Yesu akozwe ndagira ngo magambo make uyu munsi twageze amahirwe yo guhurira hamwe twongere twige kuri iri jambo ry'Imana uko amasomo twayumvise ivangiri ni ya Matayo mutwe wa 10 umurongo wa 7 kugera ku wa 13 kandi isomo rya mbere ni igitabo cy'ibyakozwe intumwa mutwe wa 11 uhereye ku murongo wa 21 ukagera ku mutwe wa 13 uhereye ku murongo wa 3 byuze turareba bike byadufasha uyu munsi cyane ko nkuko nabibabwiye turanareba ku buhamya bw'intumwa Barinaba na amahirwe kandi mwumvise ko batumwe kugira abantu bose intumwa abazemera nabo bazabe intumwa maze rero cyane uyu munsi cyo twakwigaho mu magambo make kugira ngo mwumve inyigisho y'uyu munsi mu nteruro imwe wavuga ngo hari abantu bumva nabi iyo geza butumwa hari abantu bumva nabi iyo geza butumwa mu byukuri dufite umubare mwinshi w'abakristo ntabwo hano ntandukanya ngo abakristo basengera hanaha ahubwo ubwabyo byagombye kudushimisha kumva ngo twitwa abakristo naho ubundi wavuga abakristo icyangombwa nuko harimo ubwo bushake bwo gukurikira Kristo ndetse nkuko turi buze kubyumva uko kumva nabi icyo Yesu dusaba urasanga ari nacyo kiducamo igikuba amacakubiri ariko tubyumvise neza wasanga turi umwe ku isi dufite abakristo niba dufite amadini arenga 20 urumva umubare w'aba Kristo basengera muri ayo madini yitwa ya Gikristo abarenga yewe abarenga kimwe cya kane kuri isi n'abakristo mutekereze mu yandi magambo dushatse kugira icyo duhindura ku isi yakunda Kristo Yesu akozwe ahubwo wenda umuntu akavuga ngo bipfira he kuki ubwo bwinshi bwacu butagaragara bipfira hehe uyu munsi rero nicyo nshaka kugira ngo tuzirikaneho cyane kandi kubibwira abajene ni byiza cyane kugira ngo twumve umukoro hari igihe tubona abantu bibereye mu bibazo ukagira ngo niko hari si yaremwe Yesu ntabwo yaje muri isi kugira ngo tugume kwibera muri ibyo bibazo ahubwo yaje muri isi kugira ngo twereke uko twava muri ibyo bibazo nyamara mwagira ngo ntacyo bitubwiye mana cishimwe mu ivangiri twazirikanye uyu munsi twumvise uburyo Yesu yohereje ababigishwa be mu butumwa arabigisha ndetse anabwira atari ko ntimugire ibyo mutwara ko hari igihe tugira ngo hari gukora ubutumwa bisaba ibya mirenge oya ntabwo bisaba ibya mirenge naho waba wibereye aha naho waba uri umukene naho waba uri umukire naho waba uri kajorite naho waba uri iki wakorera Imana urumva ibanga ririmo wakorera Imana niyo mpamvu Yesu abwira ati ntimugire icyo mutwara ejo utagira ngo hari wenda gukora Imana bisaba ubundi bukire
none wenda dutinde kuri iri somo rya mbere kuko rivuga kuri Barinaba Barinaba akaba ni we uyu munsi dutindaho wenda kubera uyu munsi tumwibuka akatubera n'icyitegererezo bise uburyo abakristo b'i Yeruzalemu bohereje Barinaba i Antiyokiya uyu Barinaba kumwohereza bari bamubonyemo umugabo w'inyangamugayo nk'uko igitabo gitagatifu cyabitubwiye umugabo w'inyangamugayo ufite imico myiza manace shimwe ubwo ni mvuga ibya Barinaba nawe wumve ibyawe umugabo w'inyangamugayo ufite imico myiza bamwohereza i Antiyokiya agezeyo arigisha ariko atungurwa nuko abantu i Antiyokiya bwari mu gice cy'abapagani mu Gereki atungurwa nuko nabo kuko byarabata bari bazi ko umuryango w'Imana abaheburi ari bo bantu bashobora kwakira roho mutagatifu ariko yatunguwe no kubona abantu mu Bugereki nabo abapagani buzuye roho mutagatifu ngarabigisha ndetse anabatoza ubwo bukristo ndetse ajya no gushaka Sauli kugira ngo Sauli nawe aze Sauli yari tarishe aze amufashaho mu gice cy'abapagani ngo arigisha cyane ndetse i Antiyokiya niho abantu baje kwiritirirwa abakristo bwa mbere izina bwa mbere kuvuga ngo aba naba kristo ngo byahere hehe Antiyokiya icyo abandi bababonyemo nubwo bukristo koko nurwo rukundo maze rero ubwo nagishatse kuvuga nihuta nagira ngo mbereke ko hari igihe abantu batatu bonamo abakristo ahubwo bakatonamo ibice runaka utamenya bariya ni bariya nyamara mu gihe kizi ntumwa icyo abantu bari bahuriyeho ni ukwitwa abakristo noneho rimwe na rimwe ugasanga Yesu ari ijambo yatubwiye byagombye kuturanga mugende mwigisha amahanga yose mubatize ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu yes ariko nubwo icyo Yesu yakivuze ntabwo ari icyo cyari imbere ya byose icyari imbere ya byose ni ukwigisha urukundo none abemeye urukundo akaba ari bo bakira cya kimenyetso cy'uko bemeye Kristo ahantu ijambo kwigisha urukundo turitindeho cyane kuko muri iyi minsi dusa naho tubyiteranya niyo mpamvu topic yacu uyu munsi ivuga ngo hari abantu bumvise nabi yogeza butumwa rya Kristo nibyo koko tubaye abakristo ugasanga mu migirire yacu ikije imbere uzasanga rimwe na rimwe turagenda tukaririmba turagenda tu n'ijambo ry'Imana tukaryiga nubwo mwagira ngo ntacyo ridusigira ndetse ugasanga hirya y'izo ndirimbo tukibyinira nyine ugasanga ibintu mwagira ngo ni byiza ariko turi kure y'icyo Kristo yadusabye mbere na mbere kwigisha urukundo mu yandi magambo aho turi niba tuhabona ikibazo cy'ubukene niba tuhabona ikibazo wenda cya ruswa burya iterwa n'iki no kudakoresha ukuri justice ubutabera ugasanga wenda aho turi turahabona imyiryane hirya no hino twewe nk'abakristo tukagenda tukiririmbira tukabyina tugasirimba tukakomeye ugasanga ubukristo bwacu twibere muri icyo kintu mwagira ngo ni nk'igihu tukiyibagiza icyo mu by'ukuri Yesu yadutumye burya ari ijambo twavuze ngo roho nziza mu mubiri mwiza usanga kenshi iryo jambo abakristo barizi ariko
ugereranyije roho nziza ni nko kuvuga ko umuntu wakiye Kristo wese azagira roho nziza kuko azatangira gusobanukirwa n'urukundo. Ariko tukisha muri icyo kintu cyo kuvuga ngo roho nziza umubiri tugasahari naho tuwibagiwe ku ruhande rumwe, cyangwa se abantu bandi bakibanda ku mubiri roho nziza bakayibagirwa, kandi ubundi ibyo bintu ko ari bibiri byakagombye kujyanirana. Aha rero ndagira ngo twumve neza dufata umwanzuro. Ubundi umukristo wese wakira urukundo, ugize roho nziza, ugize roho nzima, yagombye guhita asobanukirwa ngo none niki ngiye kwigisha, niki tugiye gukora kugira ngo none aho dutuye hagaragare ubuzima bwiza. Ntabwo ari ukugenda ngo turare mu masengero ngo twigwe, nabyo byaba ari byiza, ariko icy'ingenzi tugomba no gusabira niki tugiye gukora mbere na mbere. Niyo mpamvu buriya nk'abamisiyoneri nubwo rimwe na rimwe tubatera ibuye ko batabikoze neza, ariko muzarebe aho bageraga bashyiraga ivuriro. Kristo Yesu akozwe bashyiraga ivuriro kubera iki? Bazi ko abantu bakeneye ubuzima, ubuzima bwiza. Aho bageraga bashyiraga ishuri kuko bazi ko abantu bakeneye guhuguka, guhugurwa. Ariko twe uyu munsi turahera twigwa dusenga gusa, ariko avuga aya masengesho nizihe mbuto yeze? Cyakora ndagira ngo mashimire abana bo muri Ecole des Sciences, byibuze buri mwaka mugira igikorwa, urakira ni ikintu gikomeye cyane cyagira ngo hari tujye tubishobora, buri gihembwe tubikore, buri wese ikintu ashoboye agikore, byo kuvuga ngo ni iki tugiye gukora kugira ngo aho turi hagaragare urukundo. Kuko kwihisha inyuma y'amasengesho gusa ntacyo bidusigira mu by'ukuri. Reka rero abo bantu tugira icyo tubigiraho, kuko muri iyi minsi hari n'igihe usanga ariko zo kugira ngo usange mu rugo rumwe abantu badashobora kuvugana mu izina, nangiye kuvuga ngo mu izina rya Yesu, si ubwo babyita mu izina rya Yesu. Ariko muzikira ngiye kuvuga, niba mu rugo hari amadini arenga atatu, uriya ni umudiva, uriya ni umuporoso, uriya ni umukatolike, uriya ni umurestoration, uriya ni iki, ibyo bigatuma mu rugo tudashobora kuvugana cyangwa se twanapanga bikanga kuko uriya zabaye hariya mwumve iyo geze ubutumwa twakiye mwagira ngo niryo kuducamo ibice. Turamutse tuzi neza icyo Yesu yatwigishije, ntabwo byagombye kuducamo ibice, ahubwo twagombye kumva icyo duhuriyeho. Icyo duhuriyeho ni ukwigisha urukundo. Bityo tukavuga mu rugo ni iki tugiye gukora, mu muryango ni iki tugiye gukora, aho turi ku ishuri ni iki tugiye gukora kugira ngo tugaragaze ko turi abakristo. Ibikorwa by'urukundo bizaza imbere kurusha kuvuga ngo njyewe nsengera hariya, njyewe nsengera hariya. Ndagira ngo rero dusengere iyo geza butumwa, kuko kugira ngo riduhuze usanga riri kudutanya. Uwo mutego uzawirinde niba uri umukristo, uzawirinde kumva hari uciri rubanza aho utamubonye mu muvandimwe wagufasha gukorera Imana mu bikorwa runaka. Erega n'abapagani badufasha, buri abapagani tubasobanuye neza dore igikorwa dufite, nese mugira ngo abadutera inkunga bose ni abakristo. Ariko ushobora kugira initiative, ushobora gufata iya mbere uvuga ngo aha dufite ikibazo wenda cy'ubutabera, ni iki twakora kugira ngo aha dutuye harangwe ubutabera, tugafata iya mbere nk'abakristo n'abapagani bakaziraho. Niyo mpamvu bazavuga ngo icyo bazabamenyeraho ni uko muzaba mukundana kandi mu rurumuri rwiza. Kristo Yesu akozwe. Reka dusoreze aho uyu munsi, ariko mu byo musengera abonye ko kugira ngo Yesu abatume nuko bamanje basenga, mu cyo dusengera dusabira ubumwe bw'abakristo mbere na mbere kandi bugira icyo bubyara. Muri iminsi numvise abantu bavuga, buri gihe ugasanga abantu bavuga bari abantu ubwo bagiye hamwe buriya isi irarangiye. Mu izina rya Yesu, iyo ni imitego ituruka kuri Sekibi, kuko Sekibi yamenye ko umunsi abakristo bagiye hamwe bazanisha. Niyo mpamvu Sekibi yazanye izindi nyigisho zivuga ngo mugira ubwoba igihe abakristo bagiye hamwe, ariko muri bande bo kutamenya icyiza n'ikibi. Nyagasani Yesu nabane namwe.